Bro, bite se? Salamu salamu. Witwa nde? Nitwa Patuji. Patuji, nturutse muri New Species. Aka kanya ngiye kugukinisha umukino. Urahitamo kuvuga cyangwa gukora? Urahitamo iki? Ndavuga. Okay, aka kanya ugiye kumpamagarira tante wawe, umutante uvukana na mama wawe. Hanyuma umubwire yuko hari umuntu muri guteretana muri iyi minsi w'umugore ufite imyaka 50. Ariko gusaba yuko mwashyingiranwa. Kaguha imodoka, kagushingira na business. Muri make ari umukire cyane. Umugisha inama y'ikintu just wakora. Twumve inama tante wawe yakugira na reaction yari bubigiremo. Okay. Okay, ima nimero ze. Hey, y'all, come look at this. Halo? Mwiriwe? Ni Pasi. Mumeze mute se? Ntare umuntu aba ari kuruhuka nyine, isuka iba yadukakaje. None se ubu rero hari ibintu nyine nshaka kukugishaho inama. Nyine nshaka ko ungira inama, nanze wenda guhita mpamagara Meri, sinzi ukuntu yahita abifata, ariko wowe wenda kubera ko nyine wenda wagira n'ukuntu umumfasha nyine tu. Hari umumeri nyine yarambwiye ngo nemeye ko dushakana yampa imodoka, akanshingira na business. Afite nk'imyaka nka sengana, ariko imyaka yo ntabirenze, ubona ko ari mutoya tu. Reka. Uraseka kandi ibintu birakaze hano hanze. Byaterwa nimba ubona afite imyitwarire myiza. Njyewe nari namwemeye. Mbese ubwo nimba washimye wagize ngo hari undi wakubangamira ni Ndaza vuba aha ngaha nzakwereka ukuntu tuzabigenza nyine, kukamumfasha ku buryo nyine n'ubukwe nyine buzaba ari ubwa danger gabani pani ibintu by'ubufu bya fo biciriritse. Ni vuba aha vuba. Uzi ko nanjye ubwanjye yaba anduta. Ariko uyu yagaragara nk'umwana, nicyo cyiza, nk'ari muto. Nyine kubera ifaranga, nanjye uwampa ifaranga nanjye nkagaragara nk'umwana muto. Se ndakora iki kweli? Ariko nta birenze abaye afite imico myiza. What? Wa mugani ufite iry'imbere ko ari ifaranga. Ubwo rero sawa, ubwo nyine ubwo ni uko bimeze. Sawa Pasi we, ibihe byiza. Urakoze cyane gutsindana New Species. Nawe murakoze cyane.